bari basanzwe babanye gute nk'umugabo n'umugore abo aho uyu muryango warusanzwe n'ubundi mbona uriya mugabo yingo ni mu pastoro ako kadefo wenda twebwe nk'abaturanye turakazi kuko turabana cyane yanywaga inzoga kandi yitwa ko ari mu pastoro senga uhanu kumacano unahanu rubwe nyirubwite imana naga igira ubujajwe ubundi naha nubwo imana igira ubusutwa naga imana yazanye kubwire ngo umwana suwawe suwawe se gute kandi ngo baramuhanuriye ngo ari abantu bandi bamuhanuri ako ubundi na muhanuzi uhanura shonje yibasigaye basuka ngo arasonje arashonje ese bivuga ngo agomba kubanza kurya hagakaba ari bwana ugatazabwo zuhaza hanura neza uwo mugabo baturanye muri icyo gipangu niyo bavuga ko baryamanaga yego kuko ari byo babanje no gufa cyane bamaze kubipfa umugore amubwiye ati se ni gute kuko wumva ko nabamaze igihe cyungana nk'ukwezi mbyaye nkajya mu bagabo naho ubwawe nacyo turavugana uri umugabo wanjye nkajya mu bandi bagabo ikaritse ariko ngo wabamo ngo nibiyoga by'ibikwangari ngo bisigaye bituma abantu birwa basara umunsi ku munsi muri mugini zozo nacyo zitwaye ko nawe azinkoye mbone ngo zimuteye inzoka cyangwa iki ibyo ni ibintu abantu bakora numva zibakiza n'inzoka bamwe kuko niba ari umuntu ukomeye anywa urumva ko yanywaga n'ibikomeye umuntu mwicuma none z'icyuma si ibintu biraho n'igikiza no munda nyine gicuramisha inzoka cyane rwose Yes, reka ngire mbasuze ndise mbifurize gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye. Umunsi munsi mbabwira ngo dukomeze twiragize Imana dukomeze dusenga cyane kubera ko ibihe tuba turimo cyangwa se ibihe tuba tugezemo ni ibihe biba bitoroshye kuri twebwe nk'abantu cyangwa se kuri twebwe nkatwe Imana yaremye aka kanya nk'uko mubireba turi ikimisagara ahazwe nka Katabaro ahabereye icyo nakwita ngo nibyago byuwitwa Boazi cyangwa se umuhanuzi Boazi waje gutwikira umugore mu nzu n'umwana w'uruhinja rukivuka rumaze iminsi mike ndetse ni inkuru yabashije kuvugwaho n'abantu benshi ndetse bibaza impamvu uyu mugabo yabikoze nk'uko muri kubireba inyuma yacu murabona ko hariho imbaho cyangwa se intebe zagiye zishya ubona ko barimo kugira ngo bakore amasuku kuri ino nzu muraza kugenda mureba kuri izi screen zacu iyi nkuru ishobora kubiteye gutya inkuru yamenyekanye ubwo uyu mugabo ngo yaramaze igihe gitoya akoze ubukwe n'umugore we ngo ariko ngo muri icyo gihe cyose nk'uko tubikesha bamwe mu baturanyi cyangwa se abantu baba hafi nabo batuye hano muri kano gace ka Katabaro bavuga yuko abari abantu bari babanye neza ndetse nyani ikibazo cyari gihari gusa ngo icyaje guteza umwirya cyangwa se icyaje guteza icyo nakwita ngo ni ako kagamba ni cyangwa se kuba yatwikira umugore mu nzu n'umwana ngo ni nko kuba ngo uyu mugabo ataremeraga yuko umwana ari uwe ndetse ngo ibi akaba bishingira avuga yuko yabibwiye n'abahanuzi musige mubize ko muri iminsi hari abahanuzi benshi aho buri wese ashaka kuzakubwira ibye ariko utazi neza ngo ukuri n'ukwane cyangwa se ukuri n'ukuyu ibyo nibyo byabayeho rero uyu mugabo ngo yaje guhanurirwa n'umuntu utaramenyekana cyangwa se ukiri mu iperereza kugira ngo azamenyekane amubwira yuko umwana yabyaye ngo ataruwe icyo ngo byatumye acura umugambi mubisha nge nawe umugambi mubisha kubera yuko niba ikintu naragerageze kugitekerezaho yamara kugitekerezaho akagishyira mu bikorwa numva ko ni ikintu abatarakoze atagiteguye ibyo rero byaje gutuma ngo aza mu rugo ndetse ngo agerageza gukinga inzu yose nk'uko amakuru y'abantu twagiye tuganira hano bagenda babivuga ngo amaze gushyiraho icyo nakwita ngo ni gazi kuyifungura babizi ko gazi umaze kuyifungura umwotsi urazamuka hakaza kuba ikitwa ngo ni ugucana umwambi ibyo niko byaje kugenda ngo icyo gihe umugore we yari ari mu cyumba ngo arimo guhereza umwana ibere ngo ibi nabyo byatumye ngo umugore
ngo abanza kumva ngo icyo nakwita ngo numwotsi uzamuka cyane cyane kuri abizi ko buryo nzihiye hari umwotsi uzamuka mbese umuntu abanza kumva ko hari nk'ikintu gihiye ngo ubwo ngo umugabo we ngo ikintu yakoze ngo yaje kwinjira abwira umugore ati inzira hiye ibyo rango ibyo ngo yabivuze ngo umugore wataramenye uko bimeze kandi urumva ko umugore barimo guheza umwana ibere urumva ni ibintu yabihabanye so ubwo rero mu gihe habaga kugira ngo umugore akize umwana akize n'umugabo ngo umugabo we yanze kuva mu nzo yumva ko yundi yarafite umugambi wo kugira ngo agire ute yiyahure ibirongo byaje gutuma abaturanye batandukanye baraje guhita babona uwo mwotsi ndetse batangira guhamagara nabavuga ati nyamurika mutabare kwa Boazi inzu irahiye ubwo niko abaturanye batangiye kuza bica serire bavana mu madirishya nkuko amakuru agiye bitangaza cyangwa se nkuko muraza kumva mu butanga buhamya batandukanye turi kumwe nabo hano ngo kubwa amahirwe nubwo haje kuza ya modoka ya polisi cyangwa se ikizimyamoto isanzwe izimya umuriro ngo niko bakijije uyu mugabo bamusohora mu nzu andi makuru ahari avuga yuko ngo uyu mugabo yari yasinze ndetse muraza kubyumvira mu bantu batandukanye mu buhamya bagenda batanga bavuga yuko uyu mugabo ashobora kuba yanywaga n'inzoga ariko mu buryo umwe cyangwa ubundi kubera ko ngo bageje kumubona mu gitondo cyangwa se nyuma y'uko iyo nkongi ihoshirwe cyangwa se ijimijwe ngo nuko baje gusanga yari yaraye no mu kabari reka nsabe kugira ngo jadaze kugera dushyira amashusho atandukanye yuko inzu yari imeze yuko kano kanya ari gukora amasuku yuko abari bari hano nabo baraza kubitubwira mu magambo arambuye tubyumva ariko nyamurika tubonera kugira ngo tuvuge ngo urinde wo kuba uyu munsi ushobora kuba wahanurira umuntu ko umwana atari kandi utakoresheje uburyo bwo gupima DNA icyo ni kimwe icya kabiri urinde bwo kuba ushobora kuba watanya umuryango nk'uyu utaramara n'igihe kingana n'umwaka wubatse urinde ubanuse muri iminsi busigaye buriho bejo bundi sinzi uwo nigeze kumva yuko ngo yanyweye amaraso ngo ya pasiteogene ngo ndetse ngo n'upfu wari wo muri ngo barupanze ngo bakabikora ejo n'undi nongera kubona arimo kwiregura avuga yuko ngo yari yatewe n'abazimu ngo yacitswe sinzi uko nsege numva babivuga bumva ko ibyo byose ni amakosa asigaye akorwa ariko ugasanga hari abo agiriraho ingaruka ari no bavuga ngo tujye twirinda tumenye abatubwira ibyo ari byo ndetse tujye tubanza tunashishoze turebe reka dukomeze turebe ndetse tuganire n'abantu batandukanye bari hano bazi kutubwira byinshi kuri aya makuru amakuru yo Boazi wo muzi gute Boazi muzi nk'umuturanyi wacu kuko kuva yakora ubukwe yatashye ahepfo niho yatashye ari wakorera ubukwe ubwo rero uburyo muzimo yari umuntu nyine ukunda abantu usabana na ari sociable mu bantu bose ariko akagira gadefo ako kadefo wenda twebwe nk'abaturanyi turakazi kuko turabana cyane yanywaga inzoga kandi yitwa ko ari umupasiteri usenga ku macano unahanura ubwe nyir'ubwite icyaje kudutangaza kikanatubabaza cyane ni imyanzuro mibi igayitse y'umuntu w'umugabo wumva ko abahanuzi bamuhanuriye kandi nawe ubwe azi ko ari umuhanuzi sinibaza ukuntu umuntu w'umukristu wamenye imana ujya gusenga yifata kumva ko kwiyahura cyangwa kwambura ubuzima umuryango we ari ikintu cy'ingenzi byatoje cyane nk'abantu basenga cyangwa se nk'abantu babaturanye be kuko nta kibazo cyabaga muri ruriya rugo urumva ko no mu by'umugore nuko abantu bari kuvuga ngo bari kubeshya ngo ni inkuru mpimbano si inkuru mpimbano uko n'umugore ubwe yabyivugiye kuri bite nabwira papi Valence avuga ko umugabo yaje akamubwira yuko umwana afite atari uwe anamushinze undi muntu babana mu gipangu ko baba baryamana mu by'ukuri umugore amaze ukwezi kubura iminsi ne ngo kuzure abyaye sinibazo rero umuntu uwo mugabo baturanye muri icyo gipangu niyo bavuga ko baryamanaga yego kuko ari byo babanje no gufa cyane bamaze kubipfa umugore amubwira ati se ni gute kuko wumva ko naba amaze igihe cy'umwana nk'ukwezi mbyaye nkajya mu bagabo nawe ubwawe ntacyo turavugana uri umugabo wanjye nkajya mu bandi bagabo ubwo rero niko bagirana amakimbirane ku Boazi we yaje yasinze mu yari yaraye mu kabari araranywa twajya kumumanuka ku muhanda ku mugoroba ugasanga yicanye n'abantu benshi ari kubagurira yamaze gutera imbere afite amafaranga rwose yarateye n'imbere imana yarabafashije bagurana na salo ikora mu mutwe bameze neza nta n'ikibazo bari bafite pe usibye shitani yego yabarogoye rwose bagakora ikintu nka kiriya
gusa ikintu nanaboneraho nukubwira abantu b'abakozi b'Imana nabita abakozi b'Imana kwanda sinabo sugo nago mumerewe ni yagusengera ubwo kubwo ni yagusengera Boaz ngiyewe kusengera yansengerega kuko y'umuntu ari umukozi w'Imana yagusengera kuko icyo umuntu nagusengeye akakikwaturaho ugomba kwizera ko icyo kintu gishobora kuba ari cyo yaba kubeshya yaba atakubeshya ugomba kwizerera mu Mana kandi nayo baramubwiye nyine ko indatari ye nyine ubwo nakaza kubyemera yari kwanza agasenga Imana akabanza akagira n'umutima wo kwihangana none se niba barabimubwiye koko reka mbyemere umwanzuro no kuza kwiyahura azi neza ko umuntu uyahuye ntabwo amibwijuru yabona niba umugore yamuciye inyuma n'urugero sibyo ko nge nabonye n'umwana barasa umwana we barasa pe nkaye nk'umuntu uzi kwitegeza nk'umubyeyi wabonye koko basa umwana barasa no mu gasura ni Boaz neza neza bafite n'uturegeya niyo makuru numvise rwose nago ababese ibyo nibyo nukuri ahubwo ni demoni y'abantu bateye bita abakozi b'Imana atari n'abakozi ari abakozi ba shitani ngo nejo yari yasinze ejo mu gitondo aza no mu biganiro yatangaga kuri interview nuko yenda abantu batari bahari bashinzwe ibintu by'amakuru yari yasinze pe n'inzoga zimunukaho nawe ubwe yivugiye ati ngiye muramunyijije mba mwishe nanjye nkapfa kuko uriya mwana si uwanjye kuko na mbere gato yabanje gufata icyuma umuhungu arakimwaka amaze kukimwaka ahita amubwira ati ese uzi ko umunyije tereka nze none nkwereka twese dufiremo hano aribwo afata urugi akarufunga yamara kurufunga akahita acana intebe yatwitse intebe ya mbere abantu bari kutwitse intebe yego atwitse intebe ya mbere yanga gushya umwenda wanga gushya atagenda cugusa ikigaze ataturikisha intuza ikibiriti bitabigira ubwo yafashe gaza ayitereka munsi y'intebe ahita yicara muri salo yego umugore yifungiranye mu cyumba avuga ati kanifungiranye mu cyumba umugabo namara gusinduka cyangwa akamara gutuza turonchara tuganire ubwo bari baraye umwe yari mu cyumba umari undi yaraye muri salo niko twabwiye umugore twambwiye ati girire mu cyumba umugabo umwihorere namara gucururuka mwicara muganire nibwo bisabitwikira mu nzu rero yanabakingiranye n'umukozi wabo twa Ange amaze gusohoka bahita bifungirana dati ngo uyu mugabo ngo ashobora kuyanywaga inzoga kuko nibyo reka nguhe mikoro ushobora kuba ubizi neza kundusha kuko nibyo nibyo ubihamya gute mbihamya kuko nabibonye si ubwa mbere si ubwa kabiri mbibona cyambyumva kuko umuntu usanzwe unywa inzoga ntabwo aberwa umuntu wanyweye inzoga nejo ariko ngo ushaka kubona bwo yazinyweye ngo nijoro ngo yazirayemo yazirayemo barwanye ninjoro barabakiza no kumanywa nyine urumva barongera barafatana akajya avuga ati ni mpaka nkwishanye n'uwo mwana wawe urumva ari igikorwa cyiza umugabo nkuriyo ushaka kwiyambura ubuzima bw'umwana we n'ubugwari bukomeye ahubwo afata undi mwanzuro iba bari bamubwiye ko umwana atari uwe akamusiga akagenda akamurekera umwana we nawe agakomeza ibye we wumva abaye ari nk'igihano wamuha ikihe gihano uriya mugabo njyewe wenda sindi leta cya sindi ribu sinzi we njye nta rubanza muciriye kuko ndi umwana w'umuntu nanjye ejo byambaho cyangwa undi wenda bagira ukuntu badohora bitewe kuko abanyarwanda tuvuga menshi cyangwa tugira menshi hari igihe twe ibyo tuvuga batari byo nyine twe tuvuga nk'abana b'abantu ariko mu by'ukuri njyewe ndumva nyine bamureka tu nurese muri karitsi ubundi mwe musanga mubanye gute mwamubonaga gute mwabonaga ari umuntu ushobora kuwenda agira ayo mahane mwabonaga ari umuntu wabasha gutegura igikorwa nk'icyo kibi cy'uko wenda yavutse ubuzima umugore n'umwana oya abajya rwana muri karitsi yese n'umuzo musanga oya Boaz ubundi ukuntu yarateye yari umuntu ukunda kuba ari aho yishimanye n'umugore we barahuka kenshi njyewe ahanini nakundaga kuba naca nko ku muhanda umugabo akaba yamamagara ati bite kuko tuziranye kera nyiri n'umwana umugore nawe yari yaramenyereye najyo nkabwira ati bimeze bite tinisa ariko Boaz ari umuntu nyine ufitanye urukundo n'umugore we ahanini nyine wabonaga ko nta n'ikintu banapfa ko nibyabaye nge sinabitekerezaga bitewe n'ukuntu mbamenyereye menyere ukuntu nasanze afashe umwana we nkabona ari umuntu w'igitangaza ahubwo ibyo ahanini ni satani nyine ntiwamenye wemera ko nayo imyuka mibi ishobora gutera umuntu akakura igihe kuba nk'icyo ibyo ni ibintu bibaho bishoboka cyane yuko ngo umuntu se ni umuntu araguhanuriye ngo umwana suwa ese iyo mana imana ntabwo igira ubujajwe ubundi nta n'ubwo imana igira ubusutwa ntabwo imana yazanye kubwire ngo umwana si uwawe
suwawe se gute kandi ngo baramuhanuriye ngo ari abantu bandi bamuhanuriye wemera ko ubuhanuzi bubaho se ubwo ibyo bibaho cyane ako bundi na muhanuzi uhanura shonje yibasigeye basa ngo arasonje eh arashonje ese bibavuga ngo agomba kubanza kurya hagakaba ari bwubana ubugatazabwo uzuhaza hanura neza hako nago ibyo ngibyo nago habigenderaho nyine ariko nago byari byo yari kumureka ahubwo agakomeza cyangwa nago bwazara umuntu udafite ibintu bike akajya gupimisha DNA akareba tumwana n'uwanje cyaso wanje kuko umuntu warufite inzuha irimo miliyoni zirenga zinga nago ari kubura ubushobozi bw'ibihumbi 400 niko numva cy'amagana 3 bwo kujya gupimisha umwana ngamenya amaraso y'umwana wiwe ni ibintu babyoroshye cyane ahubwo ari ni satani unakomeye ahubwo nago yoroshye ikaritse ariko ngo wabumwe ni biyoga by'ibikwangari ngo bisigaye bituma abantu birwa basara umunsi ku munsi muri mugini zozo nacyo zitwaye ko na wazinkoye mbone ngo zimuteye inzoka cyangwa iki ibyo ni ibintu abantu bakora numva zibakiza ni inzoka bamwe ibyo ngibyo ziya nanubwo eh ibyo ngibyo sinabyo enda yananywaga kuko niba ari umuntu ukomeye anywa urumva ko yanywaga nibikomeye umuntu mwicuma none zicyuma si ibintu biraho ntigikiza no munda nyine gicuramisha inzoka eh cyari rwose eh kwahuye namutekano ukwa buhazi cyangwa se kurira muhanuzi ejo watwikiye umugore n'umwana mu nzu kugira ngo tuganire byinshi atubwire uko uko basanga babanye cyangwa se uko yaramuze nanye ngo mutekano umudugu tuguhaye ikaze murakoze cyane nitwa Tangimana Dani yego ndi umuyobozi w'umutekano mu kagari ka Kamuhoza umudugu wa Titero ariko muri Katabaro ibyo bintu byabereye ndi umuturanyi waho umva ko ndi umuturanyi wa Katabaro ariko ejo ibyo bibona ari impari nahageze nsanga inzu yahiye abashinzwe kuzimya bari kuzimya abapolisi ndetse n'abaturage benshi yego ariko ntabwo ndi umuyobozi w'umutekano wo muri umudugudu w'Inganzo ko ngiye ntuya kujya muri Kamuhoza yego bari basanzwe babanye gute nk'umugabo n'umugore aba uyu muryango warusanzwe n'ubundi mbona uriya mugabo yingo ni umupastoro ariko niwo mu yandi macanci ntabwo nzi wenda ngasengera muri hetorero cyangwa itorero ayobora nirihe naye ngambubona ari kuri YouTube ni no kubindi bitangazamakuru ahubwo ro byaje kudutungura twumvise yuko yagize mu gitekerezo kibi cy'ububwa cy'ubugwari cyo guba yafata umugore n'umwana agashaka kubatwikira mu nzu ngo nuko ngabanuze bamuhanuriye yuko ngo umwana afite utaruza n'ukwezi ngo atari uwo mugabo ahubwo ko umugore yamubyanye n'abandi bagabo ubwo rero uwo mugabo mu byukuri amakuru aduha yuko n'ubundi n'ubwa repasiteri ariko yarasanzwe anywa inzoga simbiza ubwo nimba nitabi yarinywaga kuko nimba umuntu anywa inzoga nitabashobora kuba arinywa ahubwo tukibaza ngo abapasitoro nk'abo baba babeshya abantu kandi banywa inzoga urumva ntabwo bisobanutse neza bari bamaze kingana gute muri uno mudugudu bo mu mudugudu baho bari batuye ndatikisa kuri amazi umwaka n'igice kuko aho babaga ziriya nzu zisanwa n'inzu umugabo w'inshuti yanjye bita Kayurayisa banamwangije cyane dusaba kugira ngo hari icyo nicyo bamufasha kugira ngo abashe kuba yasana inzu ye kuyangiritse cyane ese niba atari ibanga bari bamaze igihe kingana gute ubwo bari bamaze umwaka batarabyara bari bamaze umwaka batarabyara umugambi se ko nzi neza ko buryo umugambi nk'uwo uba ufite umuntu ushaka kuza kugufashamo nta wundi muntu yigeze ugaragara mu makuru avuga yuko baba barafatanyije cyangwa se ari umugiye igitekerezo ntawe ni kwa kundi umuntu wafata ibyemezo ahubutse agahutiraho ntabashe kwicara ngo atekereze yumve icyo agiye gukora icyo ari cyo ni kwa guhubuka yafashe imyanzuro ihuti yarahubuka nyine abasha kuba yagira igitekerezo cyo kuba yatwika umugore ahubwo ikinyobera kuko yarashatse kuba twikana warimo ni ikibazo ubwo nyine ni ukugaragaza ko agisida yabaye ahari kwari uguhisha ibimenyetso ariko nyirizina umugambi yari afite yari uwo kugira ngo umwana n'umugore babashe kuba bapfiramo we hari yari afite uburyo ari buze gusohoka ariko akagaragaza ko nabo n'inkongi yafashe inzu ari mu nzu ariko kwari ugugira ngo ahishe ibimenyetso ese mu makuru mwamufite cyangwa se mwamwarabwiwe ntago haba harajemo wenda ko umugore yamuci inyuma wenda ugasanga ko uwo mwana si nuwe oya ntabwo umugore yamuci inyuma kubera yuko abantu babageni buriya keretse nk'abantu bamaze imyaka myinshi umugore yabaga mu rugo
ndatekereza ko nta mugabo wundi yasanga umugore mu rugo gundi mugabo umugore baga mu rugo ntabwo umugore ntaburara yarafite ibyo rero ni ibintu abantu usanga babwira abagabo cyangwa se bakabatanya n'ingo ugasanga umugabo aragenda akakura ibidakorwa mu rugo ariko mu bigaragara ntabwo umugore we yarindaya ntabwo umugore iyo mico yarayifite abantu babageni bafite akana ku kwezi 10 urumva ntabwo umugore yatekereza kugira iyo mico ari mu kwezi kwa buki ataramana n'imyaka n'ibiri ntabwo byakumvikana ngo akagaca ariko ngo musiga mufite ngo abahanuzi benshi ngo barara no mu mashyamba basakuriza abaturage barimo hari gihe inzego z'umutekano zigeze kuziya zikora ubu kunuza abamanura mu mashyamba ariko ntabwo barashiramo babakuramo ariko bahoramo bazamuka hano hejuru hari umusozi bitango banguka ngo tabare ariko ntabwo abantu bose basoka insengero bagenda mu iyo misozi rimwe na rimwe usanga bamwe bagenda bapfirayo bagahanuka mu bitare bagagwamo bagapfiramo ugasanga inzego z'umutekano ubuyobozi nibwo buri kugwana nizo ngaruka zo abantu bajya gusengera mu ishyamba ariko ubundi ntabwo byemewe abantu bose bagomba kwibuka insengero bagasengera mu masengero yabo basengeramo kugira ngo basohoke amatorero n'amadini bajya gusengera mu misozi ese koko wemera yuko umuntu ashobora kuyaterera umusozi Imana akaba ari izamwumvira ntabwo bishoboka aho umuntu ari hose ari gusenga Imana ishobora kumwumva n'uwaba ari mu nzu atagiye mu rusengero Imana ishobora kumva kuko Imana ibera hose cyarimo zakanyarira ngo zahehe ngo zahehe hari muri Imana ni hibiri yonyine ntabwo ibyo ni ibinyoma abantu bagenda bagira no mu rugo wawe aho uri hose ushobora gusenga Imana ikakumva ntabwo rari ngombwa ngo usohoke ugende ujye mu mashyamba iyo ngiyo utitorero wasengeragamo witanukanye n'abandi ibyo ntabwo bikwiriye ku bantu bavuga ko rabavugira Imana ari abanyamasengesho oya iyo uri mu kintu kirimo sanga abandi muteranira hamwe mu rusengero musenge mwumve amateraniro mutahe ibindi ni mushaka kubwira Imana yawe hari ikintu ushaka kwibwira jya mu nzu yawe pfuka musenge kandi Imana irakumva iyo byose buriya abagerageza kumva bakuru bamaze kumva impande byiri twavuganye n'umushinzwe umutekano adusobanurira byinshi tuvuganye n'umuturanyi ndetse tubwiye byinshi burumva ko igihari no kugira ngo iki kibazo gihari leta cyangwa se ubuyobozi buzashaka icyo buzakorera uyu mugabo kubera ko niba umuntu ashobora kugira igitekerezo akagishyira mu bikorwa ni ibintu bigoye no kubyumva reka rero tubashimire amakuru yo nakagaruka ciao ciao.